Ngiye kubasuhuza nshuti bakunzi ba Rwanda Style TV ku biganiro bitandukanye mugenda mukurikira tubagezaho buri munsi. Uyu munsi rero nshimiye abantu bose bamaze gukora subscribe, abagenda basangiza bagenzi babo ibyo bumvishe aha, baduhereza ibitekerezo ndetse n'inyunganizi zitandukanye muri comment. Uyu mwanya rero nje kubasobanurira ibisobanuro byo kurota Perezida wa Repubulika. Ibi bintu bikunze kuba ku bantu benshi. Kurota rero ni isimburana ry'amashusho, ibitekerezo ndetse n'amarangamutima biba utabigizemo uruhare. Umuntu rero warota yasinziriye, kurota bikaba ari uburyo igice cy'ubwonko kibika amakuru gikoresha kugira ngo n'ubundi kiguhishurire ubuzima bwawe bwa buri munsi n'amakuru nyine kibitse atibuka umuntu runaka. Kurota rero ubona Perezida wa Repubulika cyangwa se umukuru w'igihugu bikwereka imyumvire ndetse n'amarangamutima ufite, uwo muyobozi umufitiye nyine cyangwa se uko ufata uwo mwanya w'ubutegetsi. Hari ibisobanuro rero bitandukanye byo kurota Perezida wa Repubulika bitewe n'inzozi warose, uko zagenze kurota uhura na Perezida, ibingibi bitandukanye no kurota wabaye Perezida. Ngira ngo mubyumve neza, biratandukanye. Kurota rero uhura na Perezida, yose rero ubona Perezida cyangwa se uhura nawe bisobanura ko wifuza kuba mu buzima bw'icyubahiro kenshi. Ubu ni ukuri. Hanyuma kurota Perezida ari kuvuga ijambo, nabyo ni ibintu bikunze kubaho. Iyo urose Perezida wa Repubulika ari kuvuga ijambo, ibi ngibi bisobanuye ko muri iyo minsi mu biganiro ugirana na bagenzi bawe ukwiye kuyungurura cyane amagambo ukoresha, hanyuma ukirinda amagambo akomeretsa n'imvugo zifite aho zahuranyije. Ni ikimenyetso rero kandi gikekwa ko cyangwa se kikwereka ko ukwiye kugabanya gushyira imbere inyungu zawe, ahubwo ugaharanira inyungu zabo uhagarariye. Aho ngaho ni ukurota Perezida ari kuvuga ijambo. Hanyuma hari kurota uwahoze ari Perezida wa Repubulika. Iyo urose rero uwahoze ari Perezida wa Repubulika, igisobanuro cy'izo nzozi nta kindi, iki ngiki kigendana n'uko usanzwe n'ubundi umufata muri wowe. Urugero, iyo urose Barack Obama, uyu yabaye Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ibi biba bisobanuye ko hari impinduka zikomeye zigiye kuba mu buzima bwawe cyangwa se urugamba umazemo iminsi rugiye kurangira. Barack Obama afatwa nka Perezida wa mbere w'umwirabura wayoboye Leta Zunze Ubumwe za Amerika. N'impinduka ikomeye cyane yari ibaye muri iki gihugu, n'urugero dutanze. Reka turebe kandi kantu rero kurota wabaye Perezida noneho. Iyo urose wabaye Perezida wa Repubulika, ibi ngibi bisobanuye ko wifuza kuba umunyamwuga ndetse n'abandebereho mu byo uhora byose, ku buryo abantu bose ari wowe bazajya bahanga amaso. Nabyo byumvitse neza. Kurota rero wiyamamariza kuba Perezida wa Repubulika nayo n'indi ngingo. Ni ukuvuga ngo iyo urose uri mu gikorwa icyo ari cyo cyose kijyanye no kwiyamamariza kuba Perezida wa Repubulika, ni ikimenyetso cy'uko uri ku rugamba rwo kubona iyi mbaraga ku kazi ndetse no mu rugo. Ibi bisobanura ko rero nuko ni ikimenyetso cy'uko n'ubundi uri kugaragariza abo mukurana, abo muri kumwe, abo mwirirwana mu kazi n'ahandi, ko ushoboye kuyobora kugira ngo bagushyigikire. Hari ikindi gikunze kubaho, ikintu cyitwa kurota ibijyanye no kwica umukuru w'igihugu. Ahangaha mubyumve neza, ni inzozi nyine. Iyo urose rero ushaka kwica Perezida cyangwa se kumutata, icyo twita ubutasi nyine, ibi ngibi bisobanuye ko n'ubundi urambiwe guhora icyo twita guhora utegekwa ibyo gukora. Igice rero cy'ubwonko bwawe kibika amakuru, kiba kikwereka ko hari ibitekerezo ufite wabuze uko utambutsa kubera ko nyine udafite imbaraga. Turebe kurota usomana na Perezida wa Repubulika. Sasa rero iyo urose usomana na Perezida wa Repubulika cyangwa se mwahuje urugwiro cyane, ibi ngibi bisobanura yuko muri iyo minsi wumva ukunze cyane imbaraga ndetse n'ubuyobozi. Kandi mukumve neza, hanyuma kurota utora Perezida wa Repubulika, nabyo ni ibintu bikunze kubaho ku bantu batandukanye. Iyo urose rero utora Perezida wa Repubulika, bisobanuye ko hari umwanzuro ukomeye cyane ugiye gufata, wowe nyine ugiye gufata mu minsi mike iri imbere. Uwo mwanzuro akenshi cyane aba ari umwanzuro ufite ikintu gikomeye uvuze mu buzima bwawe
guhitamo amasomo uziga, guhitamo akazi ugomba gukora hagati ya kanaka na kariya ndetse n'ibindi. Dusoreze ku kantu bita kurota perezida wa Repubulika noneho yabuze. Izi ni inzozi turi kugenda tuganiraho. Aha ngaha iyo warose umukuru w'igihugu yabuze cyangwa se yapfuye, urumva bisobanuye ko wataye umutwe, watakaje nyine ubushobozi bwo kuyobora. Ibi ngibi bishobora no kuba bisobanuye ko hari impinduka zikomeye zigiye kuba mu buzima bwawe. Tuba twakusanyije dukoresheje ibitekerezo by'abahanga, ibitabo bitandukanye by'abafilozofe, abahanga mu mitekerereze n'abandi biga siyanse, baba bakusanyije kugira ngo dusobanukirwe ikintu cyitwa inzozi. Ubwo rero tubashimiye kubana natwe muri iki kiganiro cyagarukaga ku kurota inzozi ariko zifite aho zihuriye na perezida wa Repubulika, kurota nyine perezida wa Repubulika mu bintu bitandukanye. Nshuti bakunzi ba Rwanda Star TV, ni ibi twavuga. Niba hari ikintu nawe wifuza ko twagusobanurira ku nzozi se, biba muri sosiyete, muri rubanda, mu buzima busanzwe, wigira ikibazo wiho twandikire muri comment cyangwa se mu bitekerezo hasi, hanyuma urusangize na bagenzi bawe ibihumvise kugira ngo nabo basobanukirwe ibijyanye n'inzozi, kandi ukande subscribe kugira ngo turusheho kugenda duteza imbere, buri wese asangize mugenzi w'ubumenyi afite. Rwanda Star TV, turabakunda, ibihe byiza. Tuguhaye ikaze kuri Rwanda Star TV. Niba utarakanda subscribe, kanda ho nonaha amakuru yizewe kandi acukumva yatazajya gucika.